Twahondeye amaguru. Ase urumva nta n'inzara. Niko bana. Umugore ashonje. Igitekerezo nyine naringize. Urabona hano ni kwa Jafari Salem. Kwa Jafari Salem? Umuyisilamu rero. Jafari ni umusilamu nyine. Jafari Salem ni umuntu mwiza ngenda muzi. Nyiri mu basilamu kera twaragira ngo ze simuzi niduturanye. Jafari Salem. Si umuntu mwiza se? Aya ibyo ntabyo nzi ubwo ni wowe ubizi. Si umuyisilamu? Ninjye ubizi natwe imifunguro mu bicinze. Jafari se simuzi. Nyine uramuzi. Wowe numuzi se? Wowe numuzi? Oya mbyihorere nese ubu mvuga iki? Ngaho nari bitugende njya numva ngo ni umuntu mwiza da. Tugende nyine ubwo nuko. Tugende ariko sha ntabwo byizeye kabisa. Mfite inzara kabisa. Ariko ubundi ko abasilamu mbiyiziye. Ngende nigize umusilamu ndebe ko bari abaginga bataza kuhasebera sha. Tugende turebe niba hari icyo yatumarira. Genda tuyerurebe. Aya ntabwo yabitwima ngo ni umuntu mwiza. Ase kubanza atanarimo noneho mana yanjye. Arimo da. Kristo Yesu akozwe mwene da. Kristo Yesu akozwe. Uko mwene da. Illa tafatahulluka. Mwene da twari duciye aha ngaha rwose ngo dufashe. Turi mu rugendo. Dufashe dore. Udufungurire. Dufite kuva hano tukagera ku Giporoso. Turabura nk'ibirometero 300 kugira tugere. Ni ukuri pe udufashe. Ega mwebwe muri bene da nta n'umutima mubi mugira. Bashaka ubufasha. Urakoze pe. Assalamu alaikum. Umusilamu se? Nanjye ndi umusilamu rwose uziye ko bagenzi banjye bari bansizeho nk'intambwe ebyiri zonyine. Ah, fantastic. Uri umuyisilamu. Igisibo se kimeze gite? Igisibo? Kucinankaho. Ngo iki? Kucinankaho. Kimeze neza. Kimeze neza. Bivuge ko n'amafunguro ushaka bo. Nayo ubwo ndangiriye inzu nasarira amahiri. Ubwo ngubwo nyine nuko bigenze nta mafunguro nyifatanya n'abandi. Noneho nyuma mu gikari. Jafari Salem rwose nta twese turagukunda ete kuri uwacu. Wallahi akbar. Ah. Musari se buri mora. Wallahi akbar. Wallahi akbar. Gusa numva bihumura n'ubundi ni ibiryo byanjye bikunda kuko ntabwo ntabihumura nk'agapira bibaho. Kumbe cya kigabo ni igikafiri kanze mbibwire papa. We Hassan. Hasara wuwe. Yewe Rutoromayo. Rutoromayo? Uriya nagura ibikize. Gendi Rutoromayo none uraza uvuga ngo Wewood. Karame. Wewe nusha. Wewood. Karame. Shakira ibiti bihagije sha. Ifunguro tuzize none tubahe ibicumuro byacu nkuko natwe tubacumuyeho ntuteranye kojya wita icyago amen. Ntabwo ubundi najyaga mu rugo rw'abacu nagiye kera kubusa mana yanjye. Yewe shaka do. Ndavuze ngo genda ubwire bari abashyitsi bari mu nzu uzane n'ibiti byinshi bihagije ubabwire tumuze mu musada. Genda. Muze sha muze. Ndagakubita mana yanjye. Ugomba kumufasha rwose. Kweka firi haguruka sha. Ni gute? Hajya kwe musigi. Uducika wakinuwe. Sare kwe musigi. Nyamirambo he? Kwe. Ko twari turi kumwe yaducitse mu buhe buryo? Mwazanye? Twazanye. Mwene data uyu akakano turagakubita. Ni wewe watutse iyo utagenda. Reka we kuntu tumubite neza. Kugakina volley. Ndajya ngubita nirangiza. Hajya wa kabiri. Wa kabiri kandi ni mwene data ngo ndo kabiri winjye imbere. Haguruka. Murakoze rwose kumva bari. Oya ntabwo muhari. Iyo ni round ya mbere. Petit ugende muzana amazi ashyushye. Iya amazi ashyushye round ya kabiri we. Tujye kuri round ya kabiri. Kikoze kaducikaga kajyaho ubu. Petit. Umuntu bugira. Petit.